RTV Vasa hose komeze ugire umunsi mwiza turigenda dusatira ama weekend niyo mpamvu nange mood yanjye igomba kugenda izamuka izamuka ariko nawe nibikiri hasi ndagerageza nze kuyizamura cyane bitewe nuko Kama yamaze kugera hano afitanye indirimbo na Kenny Soul indirimbo bise Besto cyangwa se Best reka mvuge gutyo uko bishaka kose bipfa kuba bifite aho bihurira na Besto wawe reka tumwakire mu kiganiro cyacu nyuma ya top 5 turebye zimaze kutwinjiza mu kiganiro cyacu reka twakire Kama tuganireho gatoya twinjira muri cyakigaro cyacu noneho nyirizina reka tubaze turebere hamwe uyu munsi London Music uyu munsi urugendo rwaho Kama urugendo ndetse rwo gufatanya n'abandi bahanze se ruza gutanga umusanzu meze gute mu muziki nyarwanda kuva ku shuri ry'umuziki hits after hits uyu munsi nekereza ko hari urugendo afite na experience runaka ashobora kukubwira wowe dukurikira niba wifuza kwinjira mu muziki cyangwa se uri mu muziki uyu munsi nekereza ko rumwe mu bahanze nabo bari successful bitewe n'ibihangano bya yagiye akora ndetse n'ahamaze kugera abari ikintu cyiza reka tuganire kubera ko turaza kugaruka ku ndirimbo ye indirimbo ya kuranye na Kenny Soul n'indirimbo bise Best none turaza kureba ariko mbere yawe reka tubanze tumwakire in the building welcome home brother Karib sana umeze neza bro mwane long time eh wambaye neza imyenda kwese tabanje kuyindangira koko ndakurangira aho nayikuye all right umeze neza Karib asante sana mwane hari akantu ubundi yo turi kumwe mashanga ibintu tubiyire kuremo noneho bigenda rende hari akantu numvise element yiririmbisha ngo zim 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 gasobanura iki kandi ukaba numbeshya urabizi rero urumva ukuntu njye mbitekereza nigeze kumva na Davis dagakoresha I think so numva ko ari nk'agatag kabo tu kabo numva ko ari nk'agatag ka element kuko niwe muntu maze kumva gakoresha inshuro zirenze sure cyane kandi mu ndirimbo ze zose sim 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 nyine urumva numva ko ari nk'agatag kabo okay ako niko akundi nawe ushobora gusanga batazi ni ikintu bikana sobanuye tubaraga kubisemo kabigahura tu akagira narimbye ngo ibale balu eh yine ibale balu so ndi sana ntaje na yo kari meaning less ariko naragakunze mitangagira brand kabantu se bagakunza ko usije nawe ibale balu ariko buri akaba gafite meaning gihanze tu mu muziki ko biri kose kabisa nice first of all urasa neza wambaye fresh asante jewe buriya urubaho n'ikintu bita amakoboyi na t-shirt ibintu byanjye so ikintu urimo rero ebana look yawe gutyo urasa neza byatari visual kararaza kumfasha iyo foto uraza kuyibona ibeze gutyo bizo kwambitse nambiswe n'umuntu bita Young C designer Young C ariko iyo urebye Young C uburyo abanye n'abahanzi ndetse n'uburyo we ari mu kazi kariyeri ye byatari mana ariko ntekereza ko hari aho biva mana nabo ari ukuvuga ngo na akazi kuko ushobora gusanga hari n'abandi bantu ushobora kuba bafite ibintu birenze tu ariko ugasanga Young C nyine niwe umuntu mvona abahanzi bisangamo cyane biterwa n'icyo kama urumva muri business yose waba ukora njye ntekereza yuko iyo wahandolinze ikintu cya quality cyo cya mbere ugahandolinga n'ikintu cya discipline kigano kubana neza n'abantu ngeka ko nyine nta mpamvu ibihari yo kuba najya gushakira ikindi kintu ahandi hantu kandi nziko ushobora no kwa Young C agifite nyine tu ewa n'umuntu uzi kubana neza n'abahanzi n'even n'abatari abahanzi abantu benshi nyine bari muri entertainment we araboherohereza tu nice bigusaba umwanya ungana gute kugira ngo uhitemo umwenda ushobora kuza wambaye cyangwa se umwenda guhitiramo kubera ko rimwe na rimwe ari igihe umu fashion designer ashobora kuvuga ati genda wambaye gutya birahura kubera ko wenda last time wari wambaye gutya cyangwa se muri video wari wambaye gutya aho yagenda wambaye gutya ariko nawe hari igihe umubwira ati ariko nanjye ntashakaga gusa gutya ubitwara gute kugira ngo bihure ukuntu rero bigenda urumva njyewe akenshi nkunda kujya kwa Young C ngiye gufata imyenda hari igihe rero nsanga hari nk'imyenda yari yavuze ati imyenda ewa ndabona yakubera niyo mpamvu nari nayikubikiye nkaza nkayipima nabona bivamo nkahita nkomeza ariko hari n'igihe njyayo nkasanga wenda afite abantu benshi kubera ko nanjye mba n'ubundi we abazi imyenda nkunda gucuzinga tu nkahita njya ahantu nkacuzinga imyenda nkahita nyifata nkayizana kabisa Besto brand new song project nshyashya uri kumwe na Kenny Soul byaturutse kuri Besto true story cyangwa mwaricaye nkuko nyina ari inshuti n'ubundi yawe tumuravuga reka dukore iyi hit bro rero ikintu gitangaje burangiye na Kenny Soul nta na rimwe twapanga gukora indirimbo tu urumva akenshi birahurirana bihurirana nuko waba yansanze nyine mfite indirimbo akayikunda nkahita amubwira ati tugiye na dropping amo fast ariko urumva guhera kuri Loto twakoranye nawe ni gutyo byagenze
Rotona no yana yirikodinze tutari kumwe ko yarayikunza atambira ati eh iyi jamil madarangije ata steppingamo even no muri best none yasanze ndi muri studio maze iminsi na element ariyo turi gukoraho ako vasi yangiye asaga nk'iyarangiye even niya kabiri sa nk'iyenda kurangira ariko Kenny arayikunda atambira ati iyi ndirimbo ni fresh atambira ati ewa tubikurikirane turangije tutatubikora gutyo ndavuga aho ngaho ni kuri audio tu and then bifata igihe turi kubanza kumva audio ko umuntu afite indirimbo nyinshi bigusaba no gushishoza sometimes ukabanza kumva ukavuga ati se mu ndirimbo wenda 30 mfite cyangwa 40 niyihe ngomba kubanza guhereza abantu banjye rero ni bwo twishije tugata duhita miriye best akaba rero duhereza abanyarwanda so rero besto navuga ko ari urugendo bwa ruri blessed cyane ko nibo warabonye ahantu twa shootinge buri hara n'ahantu hadashobora kumara amasaha byibura 4 hataguye imvura ariko ewa ku munsi wose kabisa ikirere cyari cyari fresh twagize amahirwe ewa twagize amahirwe kabisa ko urumva twa twagiye no kwishutingira na haboro za muhazi kandi urawizi muhazi imvura ya noruca imvura nyine yo kabisa ewa anytime ira reacting ariko twagize amahirwe ewa na Faizo ashiramo imbaraga na team yose twa turi kumwe na video nawe wa muri iyo minsi tutatwitahana ubundi turicara dupanga igihe tuzayisorera umwamaze igihe kingana gute muyibitse mutayisohora urumva nk'indirimbo twayirecordinze nko mu kwa gatatu mu kwa kane I think nibwo twayirecordinze so rero nago inaga ari indirimbo mu byukuri yari imaze igihe kinini nyine muri studio nice nje nabonye uburyo wenda uyu munsi abahanzi bari kugenda bashyira hamwe byatumye nanibaza nyine gushyira hamwe kwacu gufashanya gukorana izi collabo zitandukanye nicyo kiri buze gutuma umuziki wacu ukomeza gukomera ukomeza kugera kure ubibona gute ndabikubaza nk'umuntu wanyuze ku ishuri ry'umuziki strategies z'umuziki kugira ngo uzamuke kugira ngo utere imbere ushobora kuba uzizi warazize ndabikubaza nk'umuntu wabanye nyine n'abanyamuziki bagiye bakwigisha n'abanyamuziki bakomeye bakubwira stories zabo uyu munsi ubona kubera iki dukeneye gushyira hamwe kubera iki dukeneye gufashanya kugira ngo twumve ku muziki wacu nawe wagera kure rero uzabyumve neza for example n'urugero ngiye kuguhereza rworoshye wenda ukuntu nabisobanura mu buryo bwanjye uzumva iyo umuntu ari kuririmba ari individual nyine nk'uko nazangicara hano nkaririmba iyo turi kumwe nyine uba wumva of course iyo ari umuntu uririmba neza wumva biryoshye and then noneho ariko iyo baje ari babiri ku buryo umwe aririmba undi akajya ashyiramo irindi ijwi hari akantu k'agaflavor kandi gahita kiyongeramo noneho iyo babaye batatu hari akandi kiyongeramo noneho baba batanu bigahita biba ibindi bintu bitabaho yaba kwaya ugahita wumva ko ari ikintu kitabaho nyine ari music uri kumva so urumva ko igihe cyose muri music buriya ubundi music n'abasani buriya nabo kuko ni ijwi ni instrument kuko uzumve muri bande gitari ntabwo ariyo yonyine iryoshya live performance ntabwo niyo mpamvu haba hari ingoma haba hari piano kugira ngo nyine byose bize guhuriza hamwe bibyare cya kintu cy'umuziki nyine urimo ibintu bitandukanye ku buryo umuntu yumva kumva harimo flavors zitandukanye so rero nkeka ko iyo uri umunyamuziki ugafata n'ubundi tashi yawe usanzwe ufite ukayihuza na tashi y'undi muntu nkeka ko of course biba bigomba kubyara ikindi kintu cyari gitandukanye n'ibyo mujya mukora ubona se tubyumva ubona wenda uyu muziki uyu munsi abahanzi bari mu muziki bari kubyumva cyangwa batangiye kubyumva ko dukeneranye kugira ngo tugere abahanzi bari kubyumva kandi ngenda nashima kuba bari kubyumva mu buryo bwiza kuko urumva hari nk'umuhanzi hari abahanzi baba biyumvanamo bavuga ati uyu muntu for example ngenda ndamufana tugiye gukora indirimbo kuko nsanzwe ndi umufana wiwe hari igishobora gukorana n'umu artiste kubera ko ugiye gukorana nawe kugira ngo chasing clout wabyumvise hari igihe ukorana n'umu artiste kugira ngo umuliftinge so rero urumva ko nkeka ko cyane cyane nk'umu artiste wamukunze nibwo ushobora gukorana nawe uvuga ati reka nanjye musapotinge mu lifting so rero niyo hajemo ikintu nyine nk'icyo ngicyo cya bond njya kuvuga ati Lucky nkunda type ya music akora nanjye mfite iyo nkora kandi ndayizeye so reka tubihurize hamwe nitumara kubihuriza hamwe b'abafana ba Lucky baraza kuza kureba ya ndirimbo bakurikiye Lucky noneho n'abafana bande ba Okama baze bakurikiye Okama noneho bose bahurire hamwe n'abatafanaga wenda Lucky batangire wenda bamufane kubera ko yakoranye indirimbo n'umusani wabo so rero nkeka ko nyine collaboration ari ikintu cyiza nyine hagati y'abahanzi bose tu ni ikintu bagakwiye kujya bakoraho ariko nabo ntibiyibagirwe tuko sometimes buriya umuhanzi buriya single
na collab biba bitandukanye kuko muri umuhanzi muri collab ubufite mu verse imwe na chorus so urumva ko nagugira amaherwe yo gutanga ibintu byose ufite ariko singo ntago washiramo ibintu byose eh ntago washiramo ibintu ako singo yari kwa ko ufite verse ya mbere ni ya kabiri washaka gushyiraho na bridge n'ibindi ushaka ufite amaherwe yo gutanga ibintu byose wakwifuza gushyira mu ndirimbo yawe ariko iyo mwabaye babiri urumva nyine hazamo na limitation zo kuvuga ati se wanduriya ntari bubikunde mukabanza kubyumvikanaho so urumva nyine ni gutya biba bimeze hagati y'abasanito nice hari akantu hunze mu ariko gatumana natekereza kubaza ikibazo hari igihe ushobora gukora na collab n'umuntu kugira ngo yenda umuzamure nawe agira hagera kubera ko buriya twese tuba dufite abantu badufashije tukazamura big time kabisa ariko nanone iyo nsubije amaso inyuma Okama na Kenny sha mwese nta numwe ukiri hasi niba ushobora gukora indirimbo mu minsi ingahe ikabifite ibihumbi 200 cyangwa 100 ngahe still turavuga ngo industry yatangiye kubumva yeah of course kubera iki nyine iyo bond yanyu ikomeza kubaho niba twavuze loto uyu munsi dufite besto ni iki gituma wumva ko nyine ngomba kuri kumwe na Kenny Soul ah rero urumva Kenny Soul since day one urumva ni umuntu twize ku kigo kimwe turamenyana nawe atarabuwa danje twese tukiri kuri nyine urumva of course yari afite naho atangiye no kugera ko yari muri Yemba Voice ariko ndakeka nk'umu artist atari zo nzozi ziwe yari afite n'ubundi bitandukanye naho arungu everyone knows Kenny Soul ariko kiragihe nabaki abari bahari bari bazi Yemba Voice so rero urumva ni umuntu twamenyanye kera kandi twese dufite inzozi zimwe urabize abantu bose bizimize cyose ko bavariye ngo babahanzi bamwe baraza bagatangira kujya gukora mu karaoke abandi bakaza baga stepping muri karaoke gutangira kwigisha umuziki abandi bakaza mbese music bakayikoresha mu bintu bitandukanye sometimes bakatangira kuyikoresha mu ma festivals cyangwa nyine mu bugeni akurumva twege twacuzinze industry yo kuba nyine yo kuvuga ngo reka du chasing FM nyine natwe turi Yeah. Tumeze neza nkuko tubitekereza kuko buriya nekereza ko fame ari cyo ari yo best way yo kuba wamurika wowe nyine n'ibintu wifuza kumurikira abantu ya urumva iyo maze kuba brand hari ukuntu nyine ibintu byora so rero impamvu ubu ngubu Kenny Soul urumva tukiri kumwe n'umuntu twatangiye ibintu dufite inzozi zimwe ubona nyine turi mu murongo umwe na big time twabaga iwa kabisa umve ngo n'indirimbo yandikaga ngiyewe nkigira ku nyundo nyinshi nabaga nzizi ko nge nari ntaratangira kwandika indirimbo icyo gihe nibwo nari nkihagera nazi gushushanga ikintu na kimwe urumva ni umuntu twamenyanye nyine kera niyo mpamvu akiriho hari kiriho bond hariho na same na ba mistake ba Yuhi Mike nabo nabantu nyine twagiye dutangira na career niyo mpamvu akenshi ubona nyine n'ubundi ari ya psycho tu mwabanye gute ku ishuri bituma udashobora nyine kujya kure cyangwa se gutandukana nawe cyane musically cyangwa se gihanzi bikaba ari ibyo bitumye nyine ngo mukikomwe urumva njyewe ndi umuntu niba musanze ku ishuri ko yari no mu mwaka wa nyuma turahuza tukajya duciringa ko urumva we nkahantu yicaye niho n'abadara nararaga bari umusaza yicaye ariho harara nyine ni gutyo twagiye duhuza ko n'umunsi wa mbere azurumva njyewe nari umururu ariko nyigera mu kigo nahise mbaka kuko cyiza yaje atinzeho gatoya ninanje wamuhigiye n'igitanda nyine cyo ko njye wamufatiye place nkuraho umupeti wari uriho nanjye kandi twazanye ewa urumva urumva none umuntu mubana gutyo ni nkaho mubana mu nzu kuko umuntu mubana muri internet gutyo yoboza amavuta aragutiza waburi iki nyine mukabe isabune urumva ni ku niza situation urumva nyine turamenyana turahuza same nabandi bose ba bill bose barabajibanje hafi ya mbuvu yose kabisa bose nyine urumva ngiye nabaga ni urumva kuba ko numvaga mfite izindi nzozi kandi nkabanze ko ndumvuga ati dore abantu batangiye gustepinga muri kanangire mbigireho nanjye ndebe ukuntu bigenda wenda abo nibo basani twahuje ntangira kubigiraho nyine urugero cyangwa process nzakoresha kugira ngo nanjye stepinge muri iyo career kandi hari icyo byagufashije yeah of course urumva niba narabaga ndi kumwe na Bill ari kwandika indirimbo hari ikintu nkuramo mbona strategy yakoresheje kugira ngo yandike indirimbo Kenny Soul yakwandika indirimbo ngamenya strategy muzi yakwandika indirimbo ngamenya strategy uri umuntu ahubwo umuntu n'undi muntu wakunda kuza akadusharinga experience ya industry ni igwa rimwe bana hari gihe yazaga nawe akadusharinga nyine experience ya industry akatubwira ngo bimeze gutya na gutya ewa kumva nyine ni ibintu bya fresh ariko we ikibazo urumva yazanaga yahitaga bigira nk'amahame tu
wowe yumvaga ko nta muntu uzatera imbere adakoresheje izo processes zo nyine yatwigisha igorwe ni gutya tu n'umuntu umubwira bo ewa ni gutya na urumva hari igihe nigeze kwandikira ako abantu y'umurebye koko itubona nyina ari umurida man ako n'umwarimu hari igihe nigeze gutaginga kabisa nka Clement nk'inshuro nka urumva hari ukuntu nakoraga udukava ntaginga Clement na Knowless muri muri comment ngajya kujya ku murongo wa mbere nk'umutenga nk'inshuro vene n'amanuka ngongera nka mutaginga kandi birangira kubya titagi zawe turazi blot ubwo noneho musaza niwe amusaza akabibona ubwo akabyuka aza kumwatira muri class ngo wowe ngo naguzabu wa danger eh mita mubwiye ati mama no nzabo badanje kandi nzabikwibutsa urumva uko yabonaga izo taguri gukira ari urumva we urumva we yabonaga we yumvaga ko nyine process yakoresheje kugira ngo stepping muri industry ariyo nabandi bantu bagomba gukoresha kandi urumva buri wese agira mu base yiwe n'ukuntu atwara ibintu byiwe so rero urumva we nago yumvika urumva we yabagashaka kukubona ku murongo tu avuga ati niba warinjiyemo gutya akwereke process kuyinda kandi urumva twese twari aba hustler man uziyukiga uri muri internet uvuga ati sigaje umwaka umwe nsoke njye kuririmba nange karaoke kandi nago izo boro nge nazifuzaga for real nge numvaga nshaka kuba mu artist nkajya sharinga n'umuntu wese nyine ati yange ko njye we mbyifuza kandi urumva byaranamiriye niyo mahirwe nagize amina ya rab ndakubaza kuri aba bantu babiri ko twabavuzeho Bill numuhanzi gihanzu umeze gute numwe mu bahanzi dufite wasobanura gute ko mwana nabanye ndetse na Moze rero Bill njye ukuntu njye mbumva hari harimo bita Muzi Muzi njyewe ku giti cyanjye Muzi ku giti cyanjye muri Yemba Voice niwe muntu hari kintu ubundi bita ton color tuniyo umuntu wari ufite ton color njyewe nakundaga tukuntu aririmba ijwi ryiwe hakaza noneho uwo bita hakaza uwo bita Bill Bill noneho yari umuntu uririmba neza ufite n'ijwi ryiza noneho ubu mu artist nyine cyane cyane to kuko urumva Bill yaririmbaga gakondo ukumva yakunokinze akaririmba afrobeat ukumva yagukubise akajya nyine no muzi akajya muri blues kumva kabisa ibintu byose bimeze fresh urumva we nyine numu artist even though yari urumva nka Bill hari ukuntu yafashe ibintu bya pop abyageza ku ruhande kuko urumva nago nanye yabonaga atari cyo kintu yifuza tu we yifuzaga kuba nk'umu artist festival nyine ushobora kabisa kuvuga ati ngiye nkora ibintu biri crazy everyone knows nkora n'ibintu birimo creativity tabaho ku buryo hari n'ibintu ashobora kuza kugakorera hano abantu benshi bagatekereza ko ari ubusazi tu urumva ariko nyine urumva Bill ni umu artist nyine urenze ku giti cyanjye mu buryo bwa art nyine afite mind nyine yagutse mu IQ ye mu muziki nyine kabisa IQ ye mu muziki nyine iri hejuru akazo bita Kenny Soul Kenny Soul uya kuvakira nawe warabibonaga ko ni umu star nyine biri muri mu maraso tu kandi ukuntu ari feeling kaza urumva Kenny warabibonaga ko nyine ni umu star nibi muri mu maraso ishye cyose agomba kuzabikora none bitandukanye nanjye kuko nge na vibe z'abasani nagiraga ahubwo nabaga nibereye mu zindi vibe bura kuko njye kunyondo abantu benshi bavuze kunyondo bahita bibuka umuntu nako narabasetsaga byatari kabisa eh narumunya kavuye kunyondo utabaho narabasetsa harumva ko baraga muri izi staff umva n'abasani bagumagumi iyo bazaga njye nari muri babandi bitaga bakona rubundi n'abasani bagumagumi iyo binjiraga mu kigo bataga bazi ko hari umusaza hari bavu utabaho icyo gihe witaga gute icyo gihe nitwaga Osama nyine naraba umusani ku ishuri buri wese ahamagara Osama ndangije mbaye umusani ndavuga ati ntabwo byahinduka cyane reka nongeremo ka gusa uhita bitabiba ukama arakoze cyane umuvandimwe bamwita ukama cyangwa se Osama yasanze bitari buze guhura akuramo S ashyiramo ka bihita biba ukama simple as that afite indirimbo na Kenny Soul indirimbo nziza n'indirimbo bise best by the way nkwibutsa ko yaramaze kuvuga kuri Bill Ruzima afite EP ye iriho indirimbo nimaresha eshatu maza niba nibeke nayo yamaze kujya hanze mwe hanze dufite beza kandi uyu munsi nawe ari gukorera umuziki we mu gihugu cy'Ubudage bora tuzanagerageza tumushake kuri Skype yacu tuganire ku muziki we nicyo wakunze kuri Faizo uburyo yatwayemo iyi ndirimbo n'uburyo wenda yakiriye iyi ndirimbo mu kutunganya amashusho yayo ikintu cya mbere nakunze kuri Faizo n'abahanzi benshi bakunze kuri Faizo usibye njye gusa ari mu ba director bari seriye cyane ni ukuvuga ngo ewa ntago ashobora kuguhinduza date yo gusohora indirimbo kabisa Imana wa muntu delivering nyine. Ni 5 kwa gatandatu. Usko mushobora kugenda mu gashooting icyo nyuma y'icyumweru ukajya kubona guhaye sample. Cyangwa bamaze gukatinga batarashyiramo kala. Kubya ati urabibona. Mbese aywa a delivering vuba kandi ni umuntu umva ibitekerezo. Ni umuntu uri flexible.
udashobora kwita ngo urinde nande kugira ngo wumve igitekerezo cyawe, ahubwo wowe yabonye igitekerezo cyawe ari cyiza nyine aracyakira akanacyo appreciating. Urumva Faizo ni umuntu kandi ni umuntu uri supportive bya danje tu. Faizo ni umudirector uri supportive cyane ku buryo nyine ewa ni umuntu ugira umutima mwiza tu kandi akaba ari na serious ku kazi kiwe, ari nayo mpamvu nkeka ko muri iyi minsi abadirector nibatitwara neza abandi bahari. Gahunda arazitwara zose. Faizo kabisa ubu ngubu kameze neza. Faizo ubu ngubu kabisa. Noneho niya Dr. Cloud. Kandi ndakeka nayo bayishutinze mu minsi mike ishize. So rero urumva nk'ikibazo nyine abadirector benshi bagira ni ukudelivering ibintu ku gihe. Even n'aba producers bamwe na bamwe. Hari igihe umuproducer akaba yakudeliveringa ikintu ku gihe cyangwa undi akakizana bitinze, ariko ya Faizo kabisa ari mu badirector badeliveringa ku gihe, we n'uwo bita Isimbi na Yiraburiye nibo bari mu bantu nagize amahirwe yo gukorana nabo, ariko mbona bari seriye cyane. Isimbi na Yira nawe ewa Isimbi na Yira wo kwa mwanguriye Puculi mushiki wa Cedric ya famiye nayo bafite n'umukobwa wabo noneho nice. Afite indirimbo na Tanais kabisa no mukole yagiye wanje. Afite indirimbo na Mistake. Na Mistake. Nziza. Alright, Gicici kuri producer ariko no kumuhanzi iyo utamuhereye igihangano kigiye wamubwiye. Urumva big time hari gihe biba ngombwa ko wenda for example njewe nagukoreye indirimbo. Yeah. Uri umusani urakomeje ujirutse urashutinze mu video usoye n'amakava. Noneho wa munsi natanze ukarenga utangiye no kubwira abantu ngo nzayisa none ubwo na connection za media uba wamaze kuzibokinga wa munsi twagomba kuyisorera ukabona umuntu naga kwitabye ubwo urukumva ari na bimwe mu bibazo wajya gukabona ukabona nk'umusani apostize nka deadline nk'iminsi ine nyine nuri ihangana tu ariko nyine ko ni ko music nyine ikorwa tu music ni nakazi gasaba kwihangana cyane kuko urumva nakazi gashobora gutuma ubyukira muri studio kavamo niba bagiyemo saa mbiri za mu gitondo bakazavamo ejo saa mbiri za mu gitondo kandi ugihagaze kandi uri gukora utaryamye naki uba ugomba kuryama aho mbese waryama muri zira speaker ntabwo bibaho mu ntebe ntabwo bishoboka. Nice. Ni igihe kingana gute umara muri studio? Njye rero akenshi nta ndirimbo yanjye ndakora ngo itinde kuko indirimbo zanjye zose nagiye nkora akenshi nta na rimwe njya mpfa kuva muri studio ntarangije indirimbo yose nshobora kugenda minimum y'amasaha nkoresha aba ari amasaha ane cyangwa iyo yabyakabije batanu nyine, ariko indirimbo yose ikaba irangiye nkava muri studio nyifite ntegereje ubwo ko nzagenda ngakomeza ngabyumva niba hari akantu nzongeramo niba nzabwira producer ngo tubigenze gutya nyine, ariko nkaba nyifite irangiye numva kuri ku miririmbire nta kintu nzahindura, ibyo nanditse nta kintu nzahindura, dusigaje kongeramo idea nyine ziri musical gusa. Bro, bishobora ko byagufashije kubera ko wowe wahanyuze, ariko n'abandi batahanyuze baba bifuza ko wenda bari kuhanyura mu gihe bari gukora ubuhanzi bwawe, wenda turaza no kubigarukaho neza nyuma y'amakuru agezweho. Uyu munsi ishuri ry'umuziki nicyo kintu turi buze kugaruka tuvuga, kuba warahanyuze byagufashije iki cyangwa se bigufashije iki muri strategy zawe zo gukora umuziki wawe na kariyeri yawe, ariko nanone ubona ryafashije cy'umuziki noneho kugeza kuri uyu munsi haba muri sound production haba ari mu bitekerezo bitandukanye, ariko uyu munsi noneho dukeneye amashuri nk'aya ngaya menshi kubera iki, byose turaza kubigarukaho. Ndabona n'amasaha ari kugenda agera, twihuse cyane reka tubanze wenda twerekeze mu makuru agezweho gatoya, ubundi tuze kugaruka dukomeza n'ikiganiro cyacu. Ikintu cya mbere ni amakuru muri RBA, ni nayo mpamvu tuvuga ngo ni RBA hafi yawe, ibyo dukora byose, umuziki, ibiganiro turi gukora, ikiganiro turi kumwe na Okama, yaba ari byose, aba ari byinshi, aba ari amakuru, ariko buriya hari n'ikindi kintu cya mbere tuba tugomba gukurikira, amakuru agezweho gatoya. Ubwo ngubwo mu kanya gatoya turaza kuyakurikira, ariko nanone byose ni ukugira ngo tugweza information ukeneye kugira ngo bigende neza. Mu ncamake gatoya, ubona byatanze umusaruro umeze gute kuri rya shuri ry'umuziki? Umusaruro rero byatanze ni umusaruro munini cyane, njye niko mbibara ku giti cyo kuko amahirwe nagize amahirwe yo kwiga kuririmbira kuri instrument, ni ngira amahirwe yo kujya kwiga injyana zitandukanye harimo na gakondo, buriya gakondo iri mu njyana basani benshi bo mu Rwanda birengagiza, kandi buriya njye numva ari injyana nziza byatari kubera ko iri musical cyane kurusha ibyo nyine ubu ngubu turirimba.
You understand? Noro umusaruro byatanze uraza gusanga ama band menshi ari hano mu gihugu ubu ngubu arabana ari ama promotion nkanga amaze kuva ku nyundo kandi none kiza n'abana batoya kandi uko umuntu agenda akora niko skills za music ura nago zisubira inyuma aho kugenda facing a music zigenda zizamuka so rero nge nyeka ko imaze kuba impact ni kuri industry kuko nyeka ko nabo bana bari hanze ni uko bagenda bikaraga mu studio bagenda bikaraga mu bandi banyamuziki hari ubundi bumenye banasigira abandi bantu batigeze bagira amahirwe yo kwagira nko kwabivuza so urumva ari na strategy twagiraga ngo bitaga ngo each one teach one you understand okay. So each one teach one. Okay. Ne strategy yo kunyunda ni kuvuga ngo twege abarimo baduherezaga nk'icumi ku ijana y'ibintu waje kwiga 90 ku ijana ukayihiringa mu kigo kwa gufite amasaha ahagije yo gukora ibyakuzanye ariko bo baguherezaga 10 ku ijana 90 ukayishakira ndakuvuga ngo niyo mpamvu hari abantu bagiye ubona n'ubundi bava hari ya akagaruka ukabona nta kintu cyahinduza aracyari wa wundi kubera ko we yakoresheje ko we nyine yataye mu bamuhaye nta kintu namusaruro yibyajemo you understand hari nyine ni 10 ku ijana indi 90 ukamake nga show wowe ni ubuze icyo ushaka niyo mpamvu ubona umwana avuye hari azi gitari azi piano kandi ataragiye abize ugasanga undi noneho naho yagiye ageze yasubiye inyuma kubera nyine kwirara twe tumaze kubona ko hari uburyo wenda umuntu akora umuziki wahanyuze ariko nanone kubera iki uyu munsi umuhanzi akeneye kumenya bimwe mu bintu wenda bigize umuziki kubera ko umuziki zo kuririmba gusasa uko ufite ijwi ryiza kandi ndabizi ko hari abahanzi benshi bagize amajwi meza hano muri industry ariko uyu munsi still amajwi yabo ntabwo tukibumva nabo ntabwo tukibumva ntabwo ari uko babyanze ahubwo wenda nuko strategy sometimes wenda ubutazi ikintu bitwara kubera iki umuntu akeneye kumenya bimwe mu bumenyi cyangwa se bimwe mu bigize umuziki bro impamvu umuntu akeneye kumenya bimwe mu bigize umuziki bigufasha nawe kwimenya tu bigufasha nawe kwimenya kuko urumva niba aka kanya ndamutsinzi injyana zirenga wenda 10 zose nzumva nzizi technique ukuntu nanazumva nyine numva technique bakoresha kugira ngo zibashe kuba zabaho cyangwa ziririmbwe urumva ikintu bimfasha bimfasha no kumenya injyana ndimo ndi comfortable nyine muri yo cyane kandi nk'umusani iyo uzi ikintu nyine uri comfortable cyane muri cyo biragufasha cyane kuko uba warimenye kandi kwimenya nicyo kintu kirenze buriya niyo mpamvu uzasanga n'umusani naza agapretendinga muri industry wenda tuvuge ati hari igihe umusani uzi nyine bya bindi wavuze akabuminga agakora nyine imiziki abantu bakayumva bagati gita kabisa ariko ukajya kubona nka nyuma y'umwaka n'igice cyangwa ibiri ahise agenda aho ngaho byishwa byose nuko wowe uba waraje utari wowe warangiza none ugashaka kuba wowe muri ya minota ya nyuma kandi urabizi abafani bamaze kubamenyereza ngo uyu nguyu abari uyu nguyu you understand niba unahindutse uba ugomba guhinduka mu buryo buri music ugakora ibintu byiza ko hari igihe usanga umuntu ahindutse wenda bya bindi yakoraga ibyo byari byiza ugasanga we wenda imyumvire ye iri kumushora ahandi hantu kandi nyine urabizi umutwe umwe wifasha gusara nyine tu ngendekereza ko umusani wese yagakwiye kuba byibura niba tureke n'umusani umuhanzi wese n'umusizi ubusa niwumva ukuntu iyo umusizi ariko bari kumucurangira nka piano inyuma ari kuvuga ibintu bye niwumva ukuntu haba harimo ibindi akandi kantu keza nose nkawe nk'umusizi uramutse nyine uzi umuziki ku buryo uvubwira umupianist ukamubwira ati rero hano nkeneye kuza kubijyana gutya bitewe na feelings z'umuvugo wanjye nkeneye kuza guhindura amakode ukayagira wenda ukayagira amamayina ukayagira amameja wenda nitugera hano ho kwishima kuko amakode y'amameja ni amakode nyine yo kwishima kurya show uracuranga amameja nitugera mu gahinda uracuranga amakode y'amamayina you understand rero aho ngaho urumva ko nayo biba bimufashije ya piano imufasha nayo gukonta kuko bira iyo umuntu ari kuvuga ari gusiga cyangwa ari kuvuga poem cyangwa ariko ari no kuvuga ikindi kintu cyenda guhura n'icyo kintu hari ukuntu iyo umuziki urimo inyuma ujyanye na nuza ari kuvugaho n'ibintu ari kuvugaho hari ukuntu wumva nyine biri kugenda bi lifting feelings yageraho kwishima pianist akabigira ibintu bishimishije yageraho ababaye na pianist akakumvisha kagahinda muri uba mu bintu ari gucuranga mu makodzi muri voicing ari gukoresha ukabyumva kabisa ku buryo kandi birangira umuntu ari gusiga ukabona abantu batangiye no kurira bura nago uzacunge buriya ntagari we iyo umuntu ari kuririmba abantu bakarira ntagari we wenyine babyifashijemo
buriya na pianiste akuramo ibintu bikomeye cyane kuko bisaba gushaka ya makode ari buze gukora hano kabisa rero urumva iyo ibyo bintu utabizi buri akantu kose bagucurangiye wowe utamo ibintu byawe ni freestyle bakagukubitira mama meja warangiza ugatangira gutera abantu story ukabona ahubwo nago bashaka no kukubona niyo mpamvu cyagiye nateguye acoustic show hari aho byageraga bakancurangira ibintu nyine tukaba turi dushyushye ariko naba nshako abantu bakayenga attention kuri ya ndirimbo yanjye barangiza bakaba banancurangira na gitari gusa kugira ngo nyine umuntu yumve ijambo kuri yindi yumve melody ku yindi yumve n'ubusobanuro bw'indirimbo nyine mu buryo bwimbitse yewe urumva nicyo kintu nyine kumenya umuziki nyine birafasha cyane tu bigufasha no mu bindi bintu byinshi cyane bitandukanye kuko buriya umwana ubushakashatsi nagiye numva ko bwagaragaje ko umwana ukuriye muri monde ya music burangamenye imibare bya atari ngabazi n'ubwenge mu ishuri tu kuko umuziki buriya uri mu bintu bishobora kuba bikomera cyane nabonye ko mwanje nize nk'imyaka itatu nize kunyinda kabisa ubu ngubu ngiye solfege yarananiye navuye yo kabisa yarananiye Nubu ngubu njye unamaye n'igipapuro sinakwereka do kabisa urumva nyine mani ni ibintu bikomera bya atari kandi urumva bya iboro byo kurebera ku makuru bya iboro by'abakatoliki baba bagenda basoma gusa ubwo nari ibigome ni ibigome bya atari kwa icyo wahisemo gakondo man why gakondo rero gakondo ni ikintu njyewe numvisha kikandyohera urumva nago mbere yuko njya ku nyundo nago na payingaga attention cyane kuri icyo kintu kora ko harimo n'ikibazo nago twi kwa music nari mfite kugeza naho buri njye nago nari nziko kiragira gitari ya bass nta kintu imaze hari n'igihe nabazaga umuntu abose mana kira kigitari kinini kimaze kiko najya nyumva kuko urumva nk'iyo umuntu acuranga gitari isanzwe bari bumvaga ko ari sound ya gitari ariko kira sinacyumvaga mana nago numvaga nyine ngo gikora ibiki nanye nabimenye nyuma narageze ku nyundo nubwo natangiye kujya nyine mpenga attention nkubu numvaga beating abantu nk'umuntu uri kwiyumvira umuririmbyi gusa ariko natangiye kugenda mpenga attention ku buryo buno buri kantu kari muri beat ngerageza kukumva kugira ngo numve mvuga ati iyi beat kubiyemo ibiki n'ibiki kugira ngo kibe gutya byagenze gutya rero urumva icyo nicyo kintu kigora abantu bya danje kandi urumva nicyo kintu gakondo yo niyo hanirenge gakondo kuyiririmba nago bimeze nk'imiziki yacu iyo uri umuhanzi ukiyemeza gustepinga muri gakondo wenda ubu ngubu bazanye afuro gako bizoro ariko iyo uvuze tugiye gukora gakondo yonyine ewa ni umukoro ukomeye bya atari niyo mpamvu njye abantu baririmba gakondo neza njye mbahereza big respect kabisa kuko ni injyana mani ntabwo byoroshye tu nta muntu upfa kwidumbukiza ntabwo biba uzi gufata ijwi ukarigira kuriya rikajya rimera nyine nk'irititira kuriya bro ni tekinike itabaho n'abantu bajya babikora buriya naba Chris Brown ntibabishobora wallahi alright sarakoze cyane umuvandimwe wamwitaho kama twibuse cyane 2024 ni umwaka wifuza gutangamo ibyo wateguye mu buhe buryo mfite besto wakoranye na Kenneth ariko ntekereza ko hari n'izindi projects zawe cyangwa plan big time kabisa so rero muri uyu mwaka plan zanjye mfite cyane urabizi nasohoye EP ya iriho Afrobeat iriho injyana zitandukanye ariko urumva ngo uyu mwaka nawe utangiranye intego iyo noneho gukora n'ibindi bintu abantu batari bazi ko njye nashobora kuririmba nkakora n'indi type ya music umuntu adashobora kunyekaho kuko urumva ubu ngubu abasani twamaze gufata market tuyigira Afrobeat kandi hano ntabwo ari muri Nigeria you understand ubu ngubu market ni Afrobeat na drill nyine urumva niyo Afrobeat na drill niyo market ubu ngubu kabisa ubu wavuga ati gakondo nayo impamvu ikiri kuri market ni uko nyine hano ni ibintu by'iwacu nyine nta hantu wabihungira ariko Afrobeat na drill nyine maze kuba ikibazo gikomeye cyane bitandukanye ari nayo impamvu by'abahanzi ba kera buriya mbahereza respect n'abanyamakuru ba kera hari ukuntu mbahereza respect kuko bapromotingaga imiziki itandukanye ubu ngubu n'andirimbo wenda ya nta ndirimbo ya elegitoronike iheruka kuba hiti mu Rwanda buretse zimwe za King James yakoze you understand kandi uwitwa andi abazikora shaho mani nta ndirimbo ya R&B iheruka kuba hiti mu Rwanda kandi bamedi barazikoze mani hari indirimbo nyine izi za soul music ntabwo abantu bakizumva kandi urumva kera nunibuka n'impara kera baririmbaga buriya injyana z'abazungu nuko wenda bazikoranaga nyine akanyafurika kenshi ariko warabyumvaga ko nyine ari soul music bari kugerageza gukora uzo tarara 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 akwa kundi kahita kagenda kagroove
mana nyine na izo njyana nago ubu ngubu mu Rwanda n'umuhanzi ugiye kuyikora abafite ubwoba ugati ibintu nishoyemo ewa umuntu uje gerageza kubikora ni Nel Ngabo akurumva Nel Ngabo barabikora abantu bakamwanda rating you understand naga abantu nyine bamukorera promotion y'ibyo bihangano byiwe kandi urumva kuba abishyiramo imbaraga asa nka hari wenyine wenda wenda ba and sometimes hari ukuntu nyine bilimita music ari nayo mpamvu na ba bill baza ugasanga ushobora kuri mu bantu bake bazi ko bill arenza undi wamubwira ko byateye kandi kandi urabizi atari ubwo ari mentality nyine yuko nago nyine nago mu Rwanda bahanzi tukiri muri movie yo gupromo buri abahanzi bakera kwa kuntu babaga baravuye mu makwaya abandi baravuye hehe hari ukuntu babaga bumva na music nyine yumva akantu kaneza bwa ati birarenza ariko ubu ngubu umwana wicarana n'umusani muri studio akajya abwira producer ari nayo mpamvu nyine nabashishikariza no kwihugura ku muziki ngo mpari ngo ndashaka cya kiboro kikakantu kavugira inyuma akavuga ati ako kantu akamatsa producer ako kantu nagati kandi byibura oya akakubwira ngo arashaka akantu nyine kavugira inyuma na producer bikamucanga kandi yagakwiye ko yakubwira ati wenda ndashaka kunshiramo snare ndashaka kunshiriramo piano ndashaka kunshiriramo ipiano ndashaka kunshiriramo nyine wowe ukaba warihuguye ku buryo uvuga ati regamani gukora music ni nko gukanika imodoka buri mukanisho wese abavuga ati ngiriya ni mortiseri ni ibiki ni ibiki rero uba ugomba kubuza details z'ibintu uri gukora urumva rero urumva aho ngaho biragorana nyine iyo utabizi biragorana niyo mpamvu bagomba nyine nuba kumva n'indi muziki kuko urumva twige mu Rwanda abahanzi bacu bafite na defo yo kumva music imwe buriya bumva Nigeria bakabya bakajya muri Ghana baho bakabije bakajya Congo you understand aho nago nyine Tanzania na nibajya barenga East Africa umva ibuganda ubu ngubu twabaciye amazi sinzi ukuntu byarangiye urumva nibajya barenga nyine East Africa kandi buriya kumva music zitandukanye nabyo bituma wowe umu artist umenye sound ewa n'abanyamakuru bakagerageza gupromote nka n'izi type z'imiziki bakazana bari abasani bari kuririmba trap R&B na musani n'umwe uri abahita uririmba trap R&B kandi mwazanye trap y'abaraperi ibi ya danje kandi nawe uri mu bantu bagize influence hari abapeto bari kuririmba trap R&B mani bafite imiziki myiza njye buri munsi njye nikaraga nko mu studio hari n'umwana numvise bita ngo Kent Kent Ramuzi mpeto byubushye mane he's very dope big wala umubonye umenya ngo he's very dope ararenza ariko urumva nyine ikintu cyakizera nyine kitaraza cyo kuba nyine ngo bara umvisha umuntu imiziki yawe ngo mwe mwigize ngo abazungu kandi mane turi gushaka nyine promotion hano iwacu abanyarwanda baratumenye abanyarwanda baratumenye baratuzi ikintu rero tugomba gukora nakereza ko tugomba gutangira move yo kubahesha ishema kugira ngo niwe batuzi bonyine ku buryo nose ubwo nago umunyarwanda yaba prodyo kujya ajya nko muri Nigeria akavuga ati eh wahuziho kama umuhanzi wo ku cyaro ariko mana ukirenga ati na TZ ni baba banatuza benshi banagukubita ukivuga ngo baho kama kare urumva nicyo kibazo nyine gihita kizamo gikomeye byataye sarakoze cyane umuhanzi mwamwitaho kama tugerageze twaguke tugerageze tugere kure ni nabyo twifuza cyane so n'umuziki wacu gere kure ndetse n'ibindi byose dukora bigere kure abari ikintu cyiza cyane so yakoze kuza Imana ikomeze umufashe ikomeze umuteze imbere bro nsinyira hariye uheruka shata bro yanjye narashyira ku ibintu narabihinduye sinakubwiye ibintu ndabihindura buri munsi ubitiraho agasinyatira aho kawe mwana ugasinye neza warasinye shawu sikwari mu rugo ngaka gasinyatire kanjye misa nanakagwaho okama zikaza kama kugira akanyenyeri kugira ngo kagende umuhungu asansana my brother